nkubaze ibyo n'ubuzima bwite bwa Vestine. Yego, ikindi MI Music turi management ya Vestine and Dorcas. Iyo ni brand dukorana nayo. Nkuko Sauti Sol igira management. Ikagiramo abahanzi benshi bari muri Sauti Sol. Yego. Iyo umuhanzi abyutse akajya kwigurira ikariso ye. Yego. Ntabwo bibazwa management ya Sauti Sol. Yego. Agomba kugira vie privée tukanayubaha. Yego. Yego. Ariko iyo ukoresheje nda nk'imbuga nkoranyambaga baramutse bazi hakinze management ishobora kubimenya. Icyo dukora tumugira inama, niyo mpamvu abanyarwanda ari abahanga babyise abajyanama b'abahanzi. Yego. Twe tumugira inama tuti ibi byabaye bikosorwa gutya bikora gutya, next time uzabikore gutya. Ariko ntabwo tumufatira ibyemezo. Nka management mwabonye atari ikibazo kuri business cyane ko music it's a business, ntabwo ari ikibazo kuri business kuba wenda mwari muri mu bitaramo bigatazamo biriya murimo gutegura gushyira hanze indirimbo, ni mwabonye ko ari ikibazo kuri business? Nta kibazo twabonye cya business kuko ibyo bintu abiri ko Vestine. Yego. So ahubwo nabitangaje umunyamakuru nkawe na bagenzi bawe. Yego. Iyo mukotinze ikintu nyiracyo atatangaje kandi twarabibonye ku mbuga ze bwite. Ubu biriho. Ubu biriho, yani press release. Ariko iyo postinze ikintu kuri social media yawe ushobora kugisiba, ushobora kandi abantu bashobora gushyiramo ko cyasibwe mu nyuma y'iminota ingahe. Wanditseho ko cyasibwe se? Birimo mu nkuru wakoze. Yego. Dukomeze bwana munyamakuru. Ikibazo icya kabiri. Yego. Ubwo narebye ubwo narebesheje andi maso mu ndege mwaje wazanye na Dorcas Vestine. Ayaye maso ariko ayaye maso. Amaso ya kane yaje. Uyo yagira he? Aba mu ku kibuga cy'indege. Aba mwirugu abahe? Aba ni ijisho ry'umunyamakuru ryongera kuyo dusanganywe. Fuga baza. Ikibazo cyanjye twakubonye ku kibuga cy'indege na Dorcas Vestine ntiyari ahari. Yego. Nanagerageje kuraranganya amaso kuri liste y'abantu bari mu iyo ndege sinamubonye. Afite yasigayeyo cyangwa ari muri zindi gahunda. Amategeko y'abagenzi batega indege ahamya ko abantu baziranye bagenda mu ndege imwe abahe. Ariko mwarazanye wenda se cyangwa ntago mwazanye? Nabazaga. Ushubijwe nta tegeko rivuga ko muzana mu ndege imwe, ariko kwa mutanazanye mwarajyanye ntibyabura kubyibazaho. Icya kabiri. Yego. Umwaje mbere unakaza nyuma, ikibazo gipfa ni ikihe? Nta na kimwe gipfa, ariko nanone icya gatatu. Yego. Umuhanzi witwa Vestine cyangwa witwa Dorcas. Icyo agomba dance si ibitaramo n'indirimbo. Yego. Akabikora aho ari ashaka. Yemerewe no kuvuga ngo ngiye kuruhuka akagenda. Yego. Ikizima nuko nta mezi 3 yashira utabonye igihangano kandi cyiza. Yego. Aho niho turebera. Ariko se donc yarasigaye byonyine. None ikibazo mbaza bwana munyamakuru. Uri mwibara ry'abaturage batuye u Rwanda? Ndimo kwibaza ku musitari wacu ari mu Rwanda ntari mu Rwanda. Araho ashaka. Ucubije se mwarazanye ntimwazanye? Araho ashaka. Nanjye ngendana nabo nshaka igihe nshakiye. Yego. Yego. Ntago mwazanye ariko. Kandi ndi kukubwira ngo nta mategeko agenga abagenzi bagenda mu ndege. Yego. Avuga igihe abantu bagendera abandi ntibagende. Yego. Ariko se uko biri kose nawe kubigira kindi nakubwira kindi. Yego. Nk'umunyamakuru w'umuhanga. Wibuka umwandikire kuri Instagram ye wambwiye kuyizi. Yego. Umubaze igihe yaziye. Yego. Yego. Yaraje donc nicyo bivuze. Ntango busy nanjye. Kandi ari we manager. Icyo nzi cyo
naramubonye tujya kuri recording indirimbo no muri video yaraje. Mwayirikodingiye hano mu Rwanda nyuma yuko muza mwayirikodinze nyuma yuko muze ejo bundi. Yitwa Usisite. Irimo amashusho meza yafatiwe mu Rwanda no muri Canada. Yego, nyuma yuko harayo mwafashe nyuma yuko muza. Menya ko yafashwe gusa igihe yafatiwe n'ubundi nibiza kuko nibyabayenze nyuma byanditse kuri video. Kuba ari meza gusa uzayakunda. Ariko se ikibazo cyangire ne ari mu Rwanda cyane ari mu Rwanda. Se Erega n'umuhanzi ureberera inyungu dukwiye kuba tubibaza. Araho arashaka. Yego, hehe mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda? Naho ntangaza kubwo impamvu z'umutekano ndabonamo muri wo muri benshi. Mvuga warisha. Vuga wari murange. Noneho ko mutarazanye ari strategy yo kugira ngo umutekano w'uburinzwe. Nkibona ukuntu. Yes guys, bakunzi bacu turabasuhuje cyane, ngira ngo murabyiyumviye rero, murabyiyumviye amakuru y'umuhanzikazi wanyu, inshuti yanyu Ishimwe Vestina. So rero ndabashimiye cyane kabisa ku bantu mwese mukomeje gutera inkunga iyi channel ni yanyu. So rero turajya dukomeza tuhereze update, ngira ngo amakuru agenda za turagenda tuyabagezaho kabisa, ngira ngo murabyumva ko ibintu bimeze neza. Kubibaza ngo se Vestina yaratashye cyangwa asigaye muri Canada, ikigaragara cyo Vestina ari mu Rwanda nubwo yaba ataraziye mu ndege imwe na Irene ndetse na Dorcas. So rero abakunzi bacu rero mukomeze mugubwe neza, mukomeze mwishime, mukomeze munezerwe, murumva ko umukunzi wanyu ameze neza kabisa, nubwo nawe birumvikana nyine situation yarimo ntabwo yabasha kugira icyo avuga, ariko murabyiyumviye. Sawa, umugoroba mwiza.